Mwakoze cyane. Asante. Rero nagira ngo mbanze mbashimire iminsi mumaze hano mu myitozo ibintu byiza mwatweretse ibyo mwize ibyo mwitoje ndabashimiye cyane kandi n'abandi bose bari hano b'abayobozi nabo barabashimira n'abanyarwanda barabashimira kuko mubaha icyizere bakagira umutekano bakaryama bagasinzira amanywa bagakora bityo abahinzi bakeza abatunze bakagwiza abakora imirimo yindi ibyo bikorera bakunguka n'ababyeyi banyu n'abavandimwe banyu n'inshuti zanyu ubwitange rero mufite n'ubutwari ibyo bibaha icyizere igitumye turi hano nuko isi turimo ibihe tugezemo ubutwari n'ubwitange ntabwo biba bihagije ariko nibyo by'ibanze nibyo biherwaho kandi murabifite hagomba kongerwaho ubumenyi kumenya uko ukora umwuga uwo ari wo wose ukawukora ukawunoza iyo bikunze bigasanga bwa bwitange bwa butwari ubwo umuntu aba yuzuye ingabo nk'izi ibyo byose bihuye ni ingabo zuzuye zishobora gukora umurimo uwo ari wo wose niyo mpamvu rero mumaze iminsi hano cyangwa se mwigishwa gukora ibyo mwatweretse mukora byerekana ibyakorwa ibyakoreshwa igihe bibaye ngombwa mu by'ukuri bitari iby'amahugurwa gusa mu bikorwa nibyo byerekana ibyakorwa cya gihe bya bindi mwaririmbaga abashaka u Rwanda abarushakira inabi abarwifuriza ibibi barukura hese nyine naho bafite barukura iyo ibyo bintu bitatu bihuye iby'ubutwari iby'ubwitange iby'ubushake byo ntabwo tugomba kujya kubitera ahandi turabifite hano biturimo biri muri kamere yacu byo ntabwo twajya kubishakisha ahandi keretse kubiganira tukabyikiranya gusa ko ari ngombwa ariko ibyo
kumenya iby'ibikoresho muri ubwo bumenyi nk'ibyo twabonye byo hari ubwo bigomba gushakwa ahandi hari n'ibyo tuzagomba kwikorera ubwacu uko ibihe bigenda bihita uko tugenda tumenya bimwe tuzabyikorera tuzajya tubikorera hano ntabwo ari byo tuzaduhara duhaha hanze ariko igihe tukibihaha hanze nabyo tuzabihaha rero ikindi cyatumye mbanziriza kubashimira nuko umwuga nk'uyu umurimo nk'uyu inshingano mufite yo kurinda abanyarwanda u Rwanda bidusaba byinshi birenze ibyo duhabwa mu buryo bw'ibikoresho mu buryo bwo guhembwa ariko ntibitubuza gukora ako kazi ubundi umuntu arebye iby'abantu bakora mu mvura ku zuba mashyamba ahantu hose harimo gukomereka harimo kuruha harimo ibintu byinshi ubundi bavuga utari ko abantu bakora ibi ibyo tubaha ibyo babona birahagije ntabwo bijya umuntu agira havuga ngo birahagije kubera ko hiyongeramo bwa bushake no kumenya ko uyu mwuga uvuze byinshi birenze umuntu kuko ari iby'igihugu kurinda igihugu ntabwo byakorwa n'umuntu umwe biraturenze nk'abantu umuntu ku giti cye ariko kubera ubwo buremere nyine bituma abantu bemera bakitanga bagakora ibyo mukora mugakora ibyo mukora ubundi buryo bwo kwitanga navuga kandi mpereye kuri ibyo ngibyo nuko ubundi umuntu ashobora kuvuga ati niba ari imishahara niba ari aho abantu baba niba ari ibikoresho niba ari iki dushobora kubyongera twabikuba n'inshuro ebyiri cyangwa eshatu ariko kubera ko tuvuga igihugu tuvuga abagituye tuvuga ababyeyi bacu tuvuga abavandimwe bacu tuvuga inshuti zacu kandi bitari iby'igihe gito ngo ni ubu gusa ariko n'igihe kindi kizaza urabwo utari ko aba bantu nubwo bakwiriye kuba bahabwa ibi ngibi kubera ko tudafite amikoro ahagije kandi mu majyambere y'igihugu hagomba kubaho n'ibijya mu baturage abana babo bakiga ubuzima bushaka byinshi ibikorwa remezo ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo babone ikibatunga ibyakabaye biza bikabongerera ibyo mubona bikenewe birasaranganywa bikajya aho handi iyo rero abantu babyumva neza ntabwo biba ikibazo nyine umuntu aravuga ngo
nabonye iki gice kubera ko nibindi byagiye bijyana handi naho hakenewe nagira ngo mbumvishe ko buriya bwitange buriya bushake navugaga ntabwo bigendera ku byo uhabwa wumva warukwiye ahubwo utekereza n'abandi ni nako bigenda niko mubigenza utekereza abandi ukavuga ati ariko wafata umutungo w'igihugu wose cyangwa igice kinini cyane akagishyira mu gisirikare gisirikare cyacu kigahembwa neza kikabona ibikoresho byose gishaka kikabaho ko gikwiriye kuba kibaho niwo utekereza atyo utekereje atyo muzima arongera kibuka atari ko se ati byose nibiza ha mu burezi ho haragiki kubera ko mu burezi hari abandi banyarwanda ni abanyarwanda babikeneye mavuriro ahantu hose hakorerwa ibintu bituma ubuzima bw'igihugu cyose bumera neza niyo gituma abantu basubira inyuma bati oya noneho reka tugereranye duhe n'aba bantu nubwo bakora ibintu birenze iby'abandi bakora ndetse batuma tubona n'umutekano wo kugira ngo ibyo bindi nabyo bikorwe ubwo twasaranganya icyo nshaka kugeraho rero kindi ni iki nacyo nigeze kukibabwira undi munsi kubera ibyo byose maze kubabwira ibyo dukora bidusaba byinshi biruta ibyo dufite ubwo bituma ukoresha neza bike ufite kugira ngo ushobore kuri bike kuba wakora akazi kanini nako karuse bya bindi warufite gukoresha ndashaka kongera nabyo mbibasobanurira icyo bivuze kindi bivuze no kuvuga ngo murareba nk'ari ya mwahoze mukorera imyitozo nanone aho mwarasaga abantu bameze nkatwe bafite amateka nk'ayo navugaga urabara sibyo ndetse iyo bigeze ku kazi nyako ka kandi ko ku rugamba nabwo urabara ni ukuvuga ngo kubara mvuga ni ukuvuga ngo isasu rigiye gusohoka riragusha ntabwo rinyura iruhande urumva icyo nshaka kuvuga nta mpamvu yo kugira ngo ugere ku ntego ari uko abanje kurasa amasasu icumi kuko niba turi igihumbi hano buri wese agakoresha amasasu ijana ubwo ukoresheje amasasu ibihumbi ijana sibyo buri sasu icyo rigura wakongera ugakuba sibyo igihe rero kurasa gusuka ubonye kuvuga ngo bya bindi bike wari ufite bizagushiraho vuba utaragera aho wajyaga sibyo aha n'abari ku rugendo uri ku rugendo imuze ikintu impamba murayizi impamba ntabwo yirya ugitangira urugendo sibyo
ahubwo urabanza ukagenda ukagera kure nuko bara ibirometero ugenze nibyo usigaje kugira ngo ube wabona iyindi. Icyo kimwe n'imikorere yacu bigomba kutujyamo bikaba nka kamere yacu. Ntabwo dufite byinshi, ntabwo twasesagura. Niyo mpamvu dusaranganya mukabona bike mukwiriye byinshi. Kubera ko dusaranganya tugashyira n'ibindi ahandi naho ntituhashyira byinshi bihagije, buri gihe bihora ari ukutwubakiraho twubaye. Rero bituma dusubira inyuma tukavuga ngo ariko ibi bike tubibyaze umusaruro ahubwo mwinshi unabirenze, nk'uko namwe mukora akazi karenze ubushobozi muhabwa buturutse muri Leta. Muranyumva rwose? Amahugurwa rero n'akazi, ibitekerezo bibiri inyuma ni ibyo ngibyo. Ni ukuvuga ngo mbaho urundi rugero, bamwe abenshi hano barabizi, wenda namwe abandi mwebwe muracyari batoya cyane ntabyo muzi. Kera tukiba ku rugamba twarabaraga, yabinahoze mvuga, twabaraga amasasu ugasanga umuntu umwe muri magazine afitemo amasasu 10 hajyamo 30, ari 10 ariyo ufite gusa. Ukajya ku rugamba ufite amasasu 10 mu mbunda, ibintu bibiri. Kuvuga ngo ayo masasi 10 ufite, urwana nawe wenda wafite n'ijana. Ariko bya bintu navugaga kugusha uwo mu rwana, ntabwo bikwiye kuba bitwara amasasu 100, ntabwo bitwara 10. Kuko iyo ufite 10 gusa bigatwara 10, ubwo usigaye ni wowe, ubwo worohereje ufite menshi niwe wari bu, sibyo? Icya kabiri, twarayakoreshaga kugira ngo tubone andi. Nta rindi duka twari dufite twavanagamo amasasu, murabizi? N'ubu munsi mwagiye ku rugamba ujye ugenda ushaka urwana nawe, ubwo birumva n'ibindi bigenderaho, sibyo? Aha, ushaka urwana nawe ugashaka n'ibyo afite yarwanishaga akurwanya, sibyo? Biriya bibi byawe nta yandi mategeko akurikizwa, ntaho bazagutwara mu rubanza ngo bagiye kukuburanisha. Ibyo ni ibyawe, ntabwo ujya gufata ibindi bintu bitari iby'urugamba. Ushaka imbunda, ushaka amasasu, ntabwo ujya gusahura mu mazu cyangwa ikibindi bintu. Ibyo mvuga ni ibyo, ibyo bindi ukurwanya ibyo arwanisha ushaka kugira ngo ubigire ibyawe ubihindukize ukomeze umurwanya, sibyo? Ayo niyo mateka yacu, yaba ubu yaba kera tukimeze nabi icyo gihe, ariko noneho n'ubu ngubu tumeneze neza kurusha icyo gihe inshuro nyinshi. Ariko imikorere ni ya yindi byubakiraho, sibyo? Turumvikana rero ubushake
ubutwari ubumenyi ubumbe kumenya icyakane niyo ufite ubumenyi uko ubukoresha ni ngombwa byiyongera kuri ibyo bindi bikaba bine ubumenyi amenya ukamenya gukoresha intwaro ukamenya gukoresha uburyo ubwo aribwo bwose kubimenya gusa ntibihagije iyo udashobora kubikora cyangwa kubigenderaho sibyo umuntu wese gufata imbunda warize urayihambura urayikongeruka urayifunga ukayifungura ukayikoresha ibyo ushaka ariko iyo bigeze kurasa ntabwo abantu bose barasa kimwe sibyo ariko tugomba kurasa kimwe duhereye kuri bya bindi navugaga kuvuga ngo urabara kandi kubara ni uburyo bwinshi urabaraga unirinda nawe urashaka kubaho sibyo y'u Rwanda ntabwo abantu bagenda gusa nk'ibintu uko bigenda abantu babaho babereye kubaho no muri ibyo bihe bikomeye u Rwanda kugira ngo ubeho ni nayo mpamvu ibyo ukoresha ubikoresha neza kugira ngo ubiguhe ikivamo kibereye icyo washakaga sibyo iyo rero ni RDF abo ni ingabo zacu iyo niyo mico yacu ibyo bijyanye n'imikorere yacu nanone byaba mu bihe byashize byaba ubu byaba igihe kizaza kiri imbere n'igihe tuzaba dufite byinshi kuko uko umwaka ushira niko igihugu kigenda gitunga ibirenze ibyo cyari gifite umwaka ushize n'igihe tuzaba twageze kuri byinshi nta byinshi mu mico yacu byo kwangiza ahubwo twabibonye byabaye byinshi byongera kuri bwa bushobozi navugaga abantu bakwiye kuba bafite tudashobora kubona uko tubyifuza ni hariya bijya ntabwo bibi byo kwangiza nta kazi rero katunanira na busa igihe ibitekerezo ari bizima imico ari mizima nta kazi katunanira na busa niyo mpamvu byumvikana ngo ibyo mujya mwumva hirya no hino bishobora bizarangirira mu byifuzo gusa bashobora kwifuriza u Rwanda nabi ngo ngo u Rwanda waduha ngo rumere rutya ajya genda haraguze asenge akora ibyo ashatse yikomere akomeze yifuriza u Rwanda nabi ibyo ariko munsi hagize uwibeshya akatwishoraho ntabwo azasubiraho yaturutse ntabwo byakunda tuzamugumana hano yaba muzima yaba atari muzima niko byagenda icyiza rero nuko mu mico yacu nanone nta mpamvu nta bushake
ntabwo dushotorana ushotorana murabizi ntabwo ingabo zacu zibereyeho gushotora ndetse nabadututse nabatwanduranyijeho iyo bitaragera umurongo birenga turabihorera sibyo ariko nibwira ko hari aho ibintu byagera cyane cyane iyo byagusanze iwawe ntabwo wabyihorera ibizadusanga hano rero ntabwo tuzabyihorera niko umwuga wacu tubwira nibyo tuhora twitegura ariko abantu ibya mbere umwitegura wa mbere uba ku bantu ibikoresho byo ni ibikoresho wabigura wabishakisha hirya no hino ariko abantu abantu ntabwo ubagura abantu n'imico yabo n'imikorere n'iki ibyo nk'uko bitagurwa niko ari bo duhanga amaso ari bo dushyira imbere abantu nagira ngo rero muri uyu mwanya mbashimire mbizeze ko ibyiza biri imbere kwa kundi tujya tuvuga sibyo ubu turagerageza hari ibitaboneka cyangwa bibonekera igihe dushakiye ibyo abantu benshi bifuza tugeraho bikeya ibindi bikazaza hanyuma ibyo mujye mubyumva ko ariko bigenda unabyumve ko kandi nibyo bizakomeza iyo myumvire nibyo bizatugeza kure kumva ko iteka iyo twumva ikibazo tukagishakira igisubizo tukamenya ko hari impamvu zishobora gutuma bitindaho gato icyangombwa ni uko abantu banabibasobanurira bakabibabwira icyo gihe abantu mu mutwe baba bumva neza aho tuva n'aho tujya n'ibigomba gukorwa nagira ngo rero nsoze nongera kubashimira mbifuriza imirimo myiza mbifuriza ibihe biri imbere byiza turajya muri Noheli umwaka mushya byose ndabibifurije bizaba biri bihire muzagira ubuzima bwiza n'abantu Okay, twongere dushyushyemo gato hanyuma mbareke mujye kuruhuka.